Ibihe byiza amajyaruguru amajyepfo iburasirazuba iburengerazuba ndetse namwe muri mu mujyi wa Kigali mbanje kubasuhuza. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe cyangwa se tugiye kurebera hamwe amakuru y'abastar twe tuba turi kugenda twuzuza cyangwa se twumva amakuru y'abastar yaba kuri TV1 Radio 1 hose tugenda tubashyiramo amakuru cyangwa se tubahereza ama update ku makuru y'abastar haba mu Rwanda, hanze y'u Rwanda ndetse n'ahandi hariho hose. Ese muri entertainment showbiz bimeze bite? Ese ni igiki kigezweho, ni igiki gishyashya kiri kuvugwa mu isi y'imyidagaduro? Umustar cyangwa se umuhanzi nyarwanda uyu nguyu azwi ku izina rya Bruce Melody, aho yaje kuba yitwa n'ababyeyi Itaye Wacu Bruce, akaza kuba ubu ngubu akoresha mu buhanzi bwe Itaye Wacu cyangwa se Bruce Melody. Ari kugenda akora amatu agiye atandukanye mu bihugu bigiye bitandukanye, yaba muri Amerika, yaba muri mu bihugu bigiye bitandukanye byo ku mugabane w'Uburayi. Ari kugenda a promoting indirimbo ye yitwa iriya yakoranye na Shaggy, yitwa she's one round when she's around. Iyi ngiyi ni indirimbo ikunzwe n'abantu batari bakeya bitewe na n'ingufu cyangwa se n'impano na n'uburyo azino industry kuba yayigendamo neza, akaba yakora ibintu bigiye bitandukanye. Njye bazajya bagezaho kino kiganiro cyangwa se njye bagezaho kino kiganiro ni Scoff Arcad. Aha ngaha tuba turi kurebera hamwe amakuru y'imyidagaduro cyangwa se showbiz entertainment muri make. Ndabashimiye rero muzajya mubana nanjye Scoff Arcad. Wibuke kuba wadufollowing ku mbuga nkoranyambaga zacu zarizo zose aho ziva zikagera. Ndabakunda. Ciao ciao, hasta la vista.